kubera uburyo Rayon Sport abafana bayo baterekereye umuzimu umugwagasi batazi yakomoka se muhungu ibintu yakoreye muri stade nta kuntu gasogiye ari gutsinda akababyeyi barabye ngo arashinja undi muhungu mugenzi we kumutwarira umugabo oya kuba yaramuriyeho utuntu twose akamucucura kandi bararyamana wowe kimara kubona kariya kavido wumvisha umeze gute ntuza arimo aramansura ubona azamuka amanuka azamuka amanuka mu rwanda rurikoreye semuhungu Eric utwana akiza ntiyavuze ngo mu rwanda ngo niho hantu ngo hari udusuyi ngo twuduhungu niko yavuze ariko nyamara ak'ibintu byabaye muri stade tugiye kubona tuhita tubona tubona Jihadi ateruye Buriyane ahubwo si Buriyane yaba umugore wa Jihadi koko bagiye kuryamana yego hari abagabo bamwe na bamwe babatinganye kandi bafite abagore hari n'abagore bafite bakora ubutinganyi bafite abagabo niyo mpamvu iyi mihanda ahubwo nihaze abo byagizeho ingaruka bicare bigisha abantu yego kuko iyo ni umwuka mubi uri gukwirakwira mu bantu umwuka mubi bari guca umuryango nyarwanda ngehe iyo tugeze no kubatinganya mbona nibyo mvuga kuko ni satani wituye mu muntu buriya ntabwo aba akiri umuntu abantu bareba bazandebere mu ikabutura ye yande ya ntuze ya semuhungu azamuhaye ipasi n'igasi ikajya kuri kurebera oya nigashobora kuyangiza yavuze ko muri iki gihugu akiri mu twana twiza ahubwo bazandebera mu ipantaro ye ugize gutyo ukajya kubona akabona semuhungu ari gukora ka kavido nk'aka Jihadi wabonye oya ntabwo semuhungu hariye sinibaza ko ahubwo semuhungu birakibifite semuhungu ntabwo ari harayakora kuko semuhungu we ni ikigore ni n'umupfakazi kandi biriya ngo bibamo abazimu ngo iyo abikoze ahita akomeza akabikora ngo neza ahita azinukwa niyo mpamvu nabwiye abantu mugendana nawe muzancungire niba gifite ibyangombwa bimwemera kuba ari umugabo ashobora kuba yarabibagishije biriya bintu ntuze semuhungu asigaye akora ntiwabikora ugifite ikikuranga nk'aho uri umugabo abantu nibagenda bagufashe gushaka igitsina cya semuhungu bakizana ureba ari iyihe mpamvu uwo bita Yago yaje akahita aza mu ba mbere niyo komenti ya mbere iri kuri ntuza Shadibu akaza akaba turudati nuko hari abazi b'abatinganyi abashobora Jihadi bagomba kugenda karara nareke kuguma nk'aho ari gusa kwihorera kuri sabe yego yumve ko ari kubikorera umugabo atari kubikorera umugore abagabo bafite ubwenge bagira ubwenge bwinshi mu barebe abangaba ngo ni aba yes reka nongere mbahereze ikaze bakunzi bacu nanjye mbasaba mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese ngarukanye na n'uruyuki na n'uruyuki umeze gute telefone yanjye iri hewe fone yawe mbona umva hari ikintu mba nabuze aka telefone ariko ni akambake nkamuranye igihe agira uwidekarara pe bagire gutyo bagutema ifone kuko kamaze noneho no kunsazana we uruyuki koko aha uruyuki tivi rero ntawe utaze mba ndi kubanza kwitunganya kugira ngo nibyo nza kuvuga bize gutanga ubuzima yego ya ubu ngubu rero tubahaye ikaze rero reka nanjye basuhuza twinjiye mu kiganiro tubahaye ikaze muri umugisha kuri twe natwe tuzabaha ibyiza gusa yego ntabwo tuzabaha ibibi nk'uko uruyuki rutanga ubuzima uruyuki ni rwo rutanga icyiza cyo kugira ngo ururabo ruzabeho ruzarabye ururabo ni rwo rutanga iki rurabonerwa rutanga iki ubuzima umuhumuro ibyishimo uru rurabo rusimboreza ikintu cyiza sibyo yego ururabo rusimboreza love ya rero ni uruki nta ruyuki nta rurabo yego nta rurabo nta ruyuki ya nta buki ntaki nta ruyuki na oya oya nta ruyuki nta rurabo nani nta buki oya ndabyishyu nta ruyuki nta ruyuki nta buki biracanganye twikomeye oya umva se nta ruyuki nta buki ubu
ubuki buboneka iyo uruyukirwaje. Iyo uruyukirwaje. Yego niba ruko tubisobanuye. Tumaze kugira ibyuki byinshi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Tumaze kugira ibyuki byinshi cyane. Hari akabose we byagenze bite iby'imipira? Imipira. Iby'imipira ndagusubiza mbanje kukwereka ka video kari hano. Uvuga uti nari impari gasoji manika Rayon Sport. Nari impari jetela ibyo bintu bije muri memoire yanyu. Ikindi cyongeremo rero bavandimwe. Bafana ba Peri. Kubera uburyo Rayon Sport abafana bayo baterekereye umuzimu mugwagasi batazi yakomoka. Baririmba piramide ibyabo byabananiye ariko bakagira inyuma yabiriya bintu biranabifashe nk'ikintu kibi cyane kandi nta cyaha gikorwa ngo gende kidahanu yumvikana rero Rayon Sport mes amis Rayon Sport écoute bien ndashaka mbabwire icyambere ntitubasenga ntitubatinya nta nubwo ndashaka twumvikane nta nubwo mes amis nta nubwo ibyo byo kuvuga ngo urumva ngo turi inkuru muri inkuru inkuru ki mu myaka ishize tuvuge 20 niki gikaragara mwagaragaje ha ni ibintu mujya mugira by'inkovu z'imiringa ariko murumva twetwa amatsinda none si nkubu kenesi ubu ndi kwibaza hanari aha nari we iyi mache kenesi yayishoyemo yayishoyemo cyane ngaho yazanya abasire ihungu n'abasire ihungu azanya abantu beza cyane abantu twadukeneye kuri base muhungu sibyo ako ni gute wari gushora amafaranga muri se muhungu wigize umukobwa akaza kamasura mbere n'abacye ukwitangira ukavuga ku ikipe yari butinde ubwo hari hari nabahoza bavuga ngo se muhungu na babateye umwako se muhungu ibintu yakoreye muri stade nta kuntu gasogiye gutsinda nakoreye muri stade si kintu yakoze kibi n'iki se muhungu akoya akaba byeyi barabye Se muhungu arakara video yigeze gusohoka. Mani bya bintu yabikuye mani. Aho se gomona izina abatinganye. None muri iki gihugu uko byakomeye. Reka tuhite tubihoza ni na post Shadibu yanditse uyu munsi. Yego. Shadibu yageze gutya kuri Twitter. Ariko niyo post nayibonye mbere yo kuyivuga. Irahura na post y'umuhungu w'umuhanzi niba bamwita Blaze. Eh. Bamwita Blaze niba bamwita nde? Urumva? Ngo arashinja undi muhungu mugenzi we kumutwarira umugabo oya kuba yaramuriye utuntu twose akamucucura kandi bararyamanaga reka reka ubwo ni sheri we wiki w'umuhungu nese uwo muhungu bamwita Blaze niba Blaze niba ari njinyereke yo poste turewe kubya bikomeye uburi hehe nka rero hari amakuru mba nafite uwo mugena nifite amakuru ya Shadibu na akanyuzama ngo akantu ngo muhungu ngo atwaye undi rero ahubwo ngira ngo mwita Blaze ndo muhanze uwo nujya ngo ntago uri umubona nafunze connection iyo mpamba noneho we ni umutipe w'umuhanzi ukiri mutoya ahagazwe cyane muri imihanda we yagiye arandika avuga ko ashinje umuhungu mugenzi we ko yamuriye udufaranga yego akatumara yangiza kutumara kandi baryamanaga yamushukaga urukundo ubwo bivuze ko niki nabatinganye ukimara kubona kari aka video ko nkabuze ariko abantu benshi bakabonye ariyo mpamvu ntuze yese yandika gutyo Shadibu nuyisomura itubyumva munawe wo kimara kubona kari aka video wumvisha umeze gute noza arimo aramansura ubona zamuka manuka zamuka manuka mu Rwanda rurikoreye icyo kintu cyonyine wavuze ntabwo se washimishije noneho bahise abandi undi mu mama twari turi kumwe yahise avuga ngo noneho muraje mubone mwari mutarabona ibiki tugiye kubona se muhungu Eric utwana akiza ntiyavuze ngo ngo mu Rwanda ngo niho hantu ngo hari udusuyi ngo twuduhumba niko yavuze ariko nyamara akibintu byabaye muri stade tugiye kubona tuhita tubona tugiye kubona tubona tubona Jihadi atereye Buriyani mbese ibyo hari icyo bitwaye umuhungu kuba yatera umukobwa wumvise ukuntu umuntu yababajije ngo
ngo muri mwebwe ngo umugabo yabarinde umugore yabarinde umugabo ni jihad umugabo ni umugore ni Brian none se ubwo yashingiye kuki ahubwo uwo muntu yabashije ahubwo se Brian ya umugore wa jihad koko kuki atamuba none se yagenda kwa mutima w'urugo nese ona jihad atashobora kuba ku rugo hari umuntu reba oya ndi kwibujya Brian Brianne na ntuze na Jihad. Kareba mu rugo. Ifata iyo foto. Jihad agaha. Umwe ni umutware. Umwe ni umutware. Undi ni umugore. Ni mutima w'urugo. Aba ba ba. Mama baba babanye neza urugo rwabo rwa. Urugo subwo rwaba rege. Ntuze yajya avuga ati uri niga. Numva ngo niga ngumva niga. Yego. Undi ni akaza ngumva umushu. Ngumva ngo caha ngo gira gutya we ngumva we ngo iwacu suko duteye urumva iwacu suko duteye muko umva afata gasonga bugari ibyo ngibyo byose noreka umva undi ati kaza ati cece ka wenda kwiyamye ndakwiyamye gabanya fere urwo rugo aha ni kibazo ngiye kubona mbona na DJ Sony DJ Sony we nta kibazo we nta kibazo se we na Semuhungu babana yese ntabwo ari umukobwa n'umuhungu Semuhungu se buracyafi abantu mubana abantu mushuti uzamukuremo imyenda muturebe DJ Sony ano yari kumwe no besto wenda Eric Semuhungu mukobwa mugenzu ko Semuhungu ni oya abantu bareba bazandebere mu ikabuturaye yande ya ntuze ya Semuhungu azamuhaye pasi niga sikajya kuri kurebera oya niga shuka kuyangiza yavuze ko muri iki gihugu akiri mu twana twiza sibyo ahubwo bazandera mu ipantaro ye niba aki agifite ubuzima uri mushaka kureba ubusa bwa Semuhungu hoya ntagari nge ahubwo natuma nk'intumwa ikazi kandebere kuko nta muntu w'umuhungu nta muntu ufite utunyangingo ser tumwe ntuza avuga ntuza hariya mu itende inde uraho kuri televiziyo Rwanda n'ubukegeranyo Smile one phones yego kuko akandebera hari utunyangingo ajye avuga ngo utumirire ari idi niwe utumirire ari idi ni utumirire ari idi utumirire ari idi ubunyangingo ya ubunyangingo akandebera ko muri Semuhungu akidufite hari utunyangingo twavuyemo pe aya aradufite aradufite koko none se hari utunyangingo twavuyemo kuko nta muntu muzi wowe reko wabonye ibintu yakoraga ugize gutyo ukajya kubona kana Semuhungu ari gukora ka video nka ka jihad kaka video ka jihad wabonye oya ntago Semuhungu hari sinibaza ko ubwo Semuhungu birakibifite Semuhungu ntago ari yakora kuko Semuhungu we ni ikigore ni n'umupfakazi yagiye se umupfakazi ni umupfakazi Semuhungu ni umupfakazi yapfushe umugabo kandi yakantu kagiyeho kazi biba byahinduye indi ntera iyo hagiyeho kazi rero umuntu aba yahindutse ariko wa mwabantu mwe satani yaramanutse ashinga imizi mu bantu noneho reba niyo ntuze yanditse Shadibu reka niyo none nange kujya uhita ubimoriza reka manza nyisomera abantu cyangwa nushaka ko yifata rero yisomera abantu kuko akira yisomera abantu ngewe agakora bakeneye no kumva ijwi ryawe cyane yego Shadibu yagize ati hoye munkunde we sibyo rata utankunda niko kabi Shadibu yagize atya arandika kuri Twitter yewe ibintu by'ubutinganyi mukomeje kwamamaza biraza kurangira mwese mwabayebo mwabaye abatinganyi none se niki kizima ku muhungu ukora Twitter niwe Twitter niwe ari twek ya batangiye kumutwara yego twek byajyaga byo gushakinga no kugira gute sibyo noneho ngo duhungu turi tubiri tutazwi mu buhanzi ngo twacanye inyuma bimwe navugaga bacanye inyuma nyine abahungu babiri bombi bakundanaga nk'uko umukobwa yarya amafaranga y'umuhungu y'umuhungu ariko babikoranye ari iki ari abahungu yego batetana barya n'ukuryamana se oya ya muri amafaranga niko akunda oya yakundanye n'umukuru yaramureze banza ubyumve umuhungu yareze umuhungu mugenzi ese yamureze he yamureze ngo ni kuri libo cyangwa ni twitter
ako ziko uri butume mpita mushaka ibintu nkahita mbibabwira neza kuko ndi kumva nawe utari kubyumva neza kandi singusobanura ibintu utari kumva neza reka ahubwo unyibukije n'ahantu biri umuhungu yareze undi muhungu mugenzi we amurega ko bakundanye baryamanaga yangiza akagira gute akamurya amafaranga akamurya amafaranga urumva nyine n'umukuzi yakundanye n'umukuzi wamenye mukuzi iyi nyine aramukuraga ari umuhungu mugenzi we umukuru nyine batingana batingana urumva se ndayibonye we tindi gasa n'umenye ubutinganyo bwawe bwinshi none se ko birimo n'abadayimoni bitari gukunda mwa bantu muza kutwihangane aha ndakabonye umuhanzi Selifa byanditse he kuri yunabereka tubanze tubarebe kuri kamera oya ibinyamakuru byose byanditse ngo umuhanzi Selifa yigaritse umusore mugenzi we uvuga ko baryamanaga akamucucura utwe amubeshya urukundo urumva ko umusore yaramubeshya ariko ahubwo ndashaka kwibaza yamwigaritse avuga ko bataryamanye cyangwa yamwigaritse avuga ko atamuririye amafaranga yamwigaritse avuga ko atamuririye amafaranga kandi yaramubeshya urukundo arangije yaramwigarika Neso serifasate. Ako. Izo chaka kuro mutipa hogo zinduko nasa. Bose ni beza. Bose ni beza kunyine udutinganye tungahe. Nudutinganye tubiri. Itwikarukire kuri yo post ya Shadebu. Berenga. Nabasore beza rwose abate. Kuri kubahisha kuri kamera. Hey, okay. Nagushaka ko abantu babona. Muri babone we. Turababona ho umuntu. Mubarebe. Abangaba ngo naba tipe bakundanaga ngo umwe ngo yaciye yari yunda amafaranga urumva rero amukunze amukurikiye amafaranga yego hanyuma arangije ibi bintu rero biri kuza bihura nibya Semuhungu yego bikuza bihura ngo bya Brianne na Jihad hanyuma rero mpereza yo telefone twiganire hari akantu utabonye mu bintu byose wasomye nagasomye comment ya yagwahise aza agatera ati true that yego yamubwiye ko ari ibyo avuze ari byo ashimira Shadibu nyine ko ahubwo n'ibya Shadibu sinari nabisomye ngo mbirangize reka mbikurangirize yaza ati ngira ati ubundi yavuze ati ibintu by'ubutinganyi reka nangire n'ubundi ibintu by'ubutinganyi mukomeje kwamamaza biraza kurangira mwese mwabayeho urumva biraza kurangira ngo abantu bose bo mu Rwanda babaye abatinganyi kubera iki kubera ko bagucha umuryango ibihugu byo hanze kubera ko hari ibihugu geramo ugasanga birimo abantu bakuze gusa yego kwa ko hadutse indi mico indi mico y'ubutinganyi kuryamana bahuje igitsina yego kandi mwaryamanye muhuje igitsina nta musaruro uva mu muryango nyarwanda urasenyuka yego hasenyuka ibintu byinshi na bana tubona ntaki ibi bintu rero nibakomeza bamuga ni kubiha intera bizakwira ahantu hose harimo n'umuntu ubyumva bwa mbere akumva ngo ni ubutinganyi hanyuma yamara kumva ibyo bintu by'ubutinganyi atarabikora akavuga ati reka mbikore numva uko bimeze yego kandi birango bibamo abazimu ngiye abikoza ahita akomeza akabikora ngo neza ahita zinuka ubutinganyi abamo ubuzimu hari n'umukobwa w'inshuti yanjye ubu ngubu yagiye hanze ariko muri uko kujya hanze yagiye ateretana n'abandi basore basanzwe nyine basanzwe n'umukobwa w'inkumi ariko ubasigaye ahera kuki agatereta abakobwa bagenzi ngo nasiga gutereta oya nge ntiyabitinyuka ahubwo yatese umushuti wanjye yatese umushuti wawe Shadibu arakomeza ati ni iki kizima ku muhungu ukora twerk ahubwo se wowe ni iki kitari kizima abonye hari kubyina sabyina nk'abandi mwese gukora biriya bintu tubizi ku bakobwa kuko baba bari kwerekana ubwiza bw'inyuma sibyo bari kwerekana ubwiza ariko se uzi ukuntu nagiye kuvuga ntibakajya avuga roki ni ukunda kuvuga udutafari nk'umuhungu ajya kwerekana tuba dutafari twiwe ashingiye ahubwo inama namugira niba ashaka kugumya atwara abakobwa abagabo nta agenda bagisha amabuna mere nka Marina sibyo
iki ahako azasenga imana ibi byamubayeho ni ibyabaye kuri imana ni we ntibiza mubeho yego hanyuma agenda abagisha ajya abona uko akubita yambare mu nasirimu azagiye kubitira azya kubita akora abona nawe ibyo nakosa afite oya mu Rwanda ni ukugaragaza imana mu Rwanda se bari bemera ubutinganyi reka jimenye ko se umuhungu ni umupfakazi akeneye umugabo akeneye no gucugusa kugira ngo akurure abagabo abone n'umuntu mutahana ntabwo ibyo ngibyo wavuga ngo iki ako shabara nahari ariko sibyo ko nibundi turi kuvuga habyo turi kuvuga tukirengagiza siri harabagabo bamwe na bamwe babatinganye kandi bafite abagore cyangwa se hari n'abagore bafite bakora ubutinganyi bafite abagabo ugasanga bikoze igisheni cy'abagore undi mugore akazaza kumusura umugabo akunaza ikibazo ko ahantu bagiye barikoze ikintu cy'igisheni ukajya kubona ukabona bagize gute baragiye bagiye kuryamana yego arabakobwa abagore bagenzi be n'umugabo ahubwo ugasanga ntibabyara muri urwo rugo ntuzi wagwane niyo mpamvu y'imihanda y'imihanda ahubwo nihaze abo byagizeho ingaruka bicare bigisha abantu yego kuko iyo ni umwuka mubi uri gukwirakwira mu bantu umwuka mubi bari guca umuryango nyarwanda mbese ngeye iyo tugeze no kubatinganya mbona nibyo mvuga kuko ni satani bituye mu muntu buriya ntabwo aba akiri umuntu ni shitani bimurimo kwa kundi bavuga ngo imana iba mu bantu yego na satani aba mu bantu uri hariho n'ujya umuntu akuri ajya utinya ni satani yigenda yakomeje ati noneho ngo duhungu tubiri tutazwi mu buhanzi ngo twacanye inyuma ibyo byo twabivuzeho yego arongera ati inkuru aha hanese abaza abantu impamvu bafashe iyo nkuru bakayipromoting ati inkuru irimo ni iyihe uretse gushaka kuyobya urubyiruko muraza gushya ibi bintu si iby'iwacu mwicare musenge none se ugumva shadibahubwo atari umunyabwenge akimara gukora bino bintu umuntu ngiye ino post bwa mbere nayibonye washarinze yashinze muri groupe tubamo y'abantu benshi batandukanye ntabwo navuga ikigamije arangije aravuga ati ibi bintu shadibu yishoyemo araza kuza gukira abantu abahe ni iki yavuze kibi nyine kwishora mu bintu byo kurwanya ubutinganyi kandi hari abantu benshi none se undi hazagira uza yicaye hano avuge ngo arabwishimiye umugabo n'uzaza akavuga ati ngewe ubutinganyi ndabushyigikiye pe ijana ku ijana niba ari umugabo azaza yicaye ku ntebe abyemere n'ababikora babikora inyuma ya kamera tukabona ibimenyetso ariko nta uraza avuge ngo abishishikarize abantu wowe ku giti cyawe ubona ari iyihe mpamvu none se undi wa mugani ko abanyamakuru nabo hari igihe bihuta bakandika inkuru ubwo iyo ni iyihe nkuru yari bushimisha abantu iyo ni iyihe nkuru kwa kuntu tuza tukavuga gusa ubusa tukabura ikintu tuvuga iyo ni iyihe nkuru yo kuba watangariza abantu ngo bahungu ngo yamuriye utwe ngo iyo ni inkuru ko ibinyamakuru bimwe na rimwe nabyo akenshi ibinyamakuru biba biremera ariko ugasanga abantu babikoresha nabo nabo ni ibibazo pe ibyo ngibyo rero bahita byibaza bituma abantu benshi bibaza nanjye ubu muri kano kanya nimu ari kubyibaza ese wowe urebye reka turebe hano hari abantu benshi bagiye bamushimira nawe ngiye kubanza kureba muri komenti abantu benshi ni komenti abantu bagiye bamutera inzira bwabo buraza kwemerwa hano hari uwo bita byihorere yanditse ati habanje haza undi ati nabaho noneho wanditse ibintu binkora ahantu ni ukuri twicare dusenge kuko ibi si iby'i Rwanda ni ukuri ibaze nk'umubyeyi wabyaye uriya musore kumubona yijogonyera imbere y'abantu iyi ni komenti ya mbere ahita haza uwo bita byihorere ati it's more of time naho ubundi uburenganzira bwabo buraza kwemerwa ahantu hose ibyo Rugigana yemeje biremera Rugigana ninde ntabwo mbizi biremerwa mwibuke ko n'amadini ari uku yaje tutayemera Rugigana reka kubyibaza aho wasanga ari ibintu byaba abantu bo hanze baba bavuga ibyabo sibyo ati mwibuke ko n'amadini ari uku yaje tutayemera umwami Musinga utarabyemeye muzi byamubayeho muri za bibiri nta mugore wari kwambara ipantaro none uyambaye aba yikwije ariko uwo muntu afite imyaka ingahe kandi nawe wambaye ipantaro aba yikwije cyane rwose
urumva rero ahubwo se uri kuvuga ibyo nubarya rubundi ntago nziki ntago nziki akuzi kandi wapfa kwivugira ibintu bishakiye umuntu ushatse guhakanya kumuhakanya noneho ibyo bintu yavuze ntabwo ntaniki habe nakadomo narenza Birimana rize nyinshi. Ako ibintu yavuze urumva ari byo. Ati nuko ubutinganye nuko igihe ati urumva ko ari guharanira ameze muri guharanira. Yifata ubugo ryinga buhuze n'iterambere. Nubwo ngubwo tubifate nkaho igitekerezo cyo cyabaye imfabusa. Okay, igitekerezo cyo tugegize imfabusa. Cyabaye imfabusa ariko babyeyi ni ufite umwana w'umuhungu ko ufite umwana w'umukobwa. Fukamusenge. Okay. None ngiye ngiye kukubaza ibibazo twagiye. Twamaje kumenyesha abantu reka none dusenga binjira mu neza. Ariko tukomeze kwihanganisha na Gasogi. Gasogi nako tuyihanganisha niyo yitewe nako. Mese urazana. Abantu, aya abantu muri comment bavuze bati ushora amafaranga ngari ya. Abantu bavuze bati ese ngo wari gutsinda gute bazanye bati. Ubundi ngo vuga ndebe, ngo vuga numve. Ngirutwa nakora ndebe ari amagambo kenzi undi yaceceka reka nkubaze rero wo ureba ari iyihe mpamvu hano ndabanza nkubaze impamvu uwo bita yago yaje akahitaza mu bambere niyo comment ya mbere iri kuri Noza Shadibo akaza akaba true that so kwabonye ko nuko hari abazi babatinganye so kwabonye ko harimo ba jihad n'abandi yagose yagose ntiyatubwiye ko abatinganya bazi hari nabo yatweretse babatinganya niyo mpamvu yashyigikiye ibyo okay ubona ari iyihe mpamvu rero yavuze wenda ni ukuri ibyo yagwa yavuze ni ukuri yeah okay ubona ari iyihe mpamvu rero uwo bita Kensi yafashe aba social media influencers dufite social media aba influencers benshi hano mu Rwanda ina Shadibu n'umwe influencer bande badumba bande badekati ni benshi cyane so ubona ari iyihe mpamvu Kensi yafashe uwo bita Jihadi agafata Brianne agafata n'uyu nguse muhungu abantu dusanzwe twita abatinganye cyangwa dufata nk'abatinganye bivuga ko ari abatinganye akafata akaba aribo azana ngo bahagarare Gasogi mu buryo bwo kwiyamamaza niyo impamvu ugendeye kuri ibyo wenda yatekereje ko abashu bari abantu bakurikira bari abantu bazaza yego nuko ngo yishakiraga abafana babatinganye gusa sonde kene si we bitebye cyangwa nawe ni hariya kene si undi wa mugani kene si bitebye ariko numvise ngo afite famiye se ushatse kwa ko kene si yabari umutinganye se oya ntabwo mbimwise ahubwo mu kujya guhitamo yahisemo bandi yahisemo abantu bamuzanira itsinzi mu ntuze ye muri Gasogi ye yahisemo abaza bamuzanira umugisha mu ikipe erega buri ibyo turi byo bidutangira ubuhamya aka kanya uri umuntu uri umukozi w'Imana uri umupasiteri ukajya gutegura n'amarushanwa ubwo wazana ni kuvuga ndi gukurikiza mu byo uvuze nazana abantu bapfukama hari abakanasenga wazana nyine ba bantu basanzwe musenga oya nazana abantu hari abakanapfukama bagasenga hanyuma bagasengera ibyanjye nk'abarase baterisengeje Imana ariko umuntu w'umutinganye yasenga Imana ikamwumva oya kuki Imana yaremye Adamu na Eva se kuki itaremye ba Adamu babiri cyangwa ba Eva babiri uwo bita reka nsubire inyuma erega icyaha cy'ubutinganyi ni ikintu kizira ku Mana nshatse kukuvanga njyanye mu by'ubukristo reka mbere kabwo nsubira inyuma gatoya uwo bita Riderman na Bulldog bateguye igitaramo mu minsi yashize hazamo abaraperi benshi nyine bagenda bo igitaramo cyabona ko ni abaraperi bagiye bazana nuko ngo nizo nshuti zabo za hafi kuko nizo zaboroheye kwishyura sibyo uwo bita Platina yigeze gukora igitaramo wazana ba Knowless n'abandi kandi ari abantu dusanzwe tuzi bafite amazina aremere ni ibintu bigaragaza ko nyine akenshi umuntu ateguye ikintu nayo yateguye igitaramo we aza kwimenyekanisha ko yagikoze ariko abantu benshi baje ba nawe yishyuye bazi ubuntu none niyo mpamvu nayo nkwaje ubona ariye mpamvu Kensi we yagiye gutegura
aba influence agakorana nabo bivuga ko ari abatinganyi aho kugira ngo azakorane n'abandi bantu. Ese undi hari ikibazo nta kwako je sinabashije kujyayo. Ese kwinjira yari ubuntu? Kwinjira byari ngo bibiro VIP 15. Aho ngaho Kenneth ushobora kumwumva kubera ko baraya bakoresheje nka influencer. Harimo ujya atagiye kureba match agiye kureba bari. Agiye kurebera abatinganyi. None se bara niwe agiye kureba wa muntu w'umutinganyi akakanya kameze gute ashobora kureba abandi akavuga ati uyu nguyu ashobora kuzana akakanya yafata ariko kwa ko yafashe bariya bose abashu muponyonyo abashu ba jihadi bagomba kugenda oya buretse gato abashaka kureba Semuhungu bagomba kugenda kuko harabatazi Semuhungu yamaze 3 weeks hano mu Rwanda yafata Kiramani akamujyana ntabwo ari kubona abantu se bura ninde wajya kumureba yafata Nyambo akamurejyana ntabwo ari kubona abantu hariya Nyambo uhape ari Kiramani na Semuhungu umuntu wazana abantu ninde Semuhungu ukoze ubukwe ufite amahirwe yo gutumira umwe muri abo babiri hagati ya Kiramani na Semuhungu muwehe buryo ari ubukwe nyine wowe wikoreye ubukwe ahubwo ati ngende umacaka umuntu w'umustar uze mu gitaramo cyanjye oya nanone ubukwe kandi kuko ibintu Imana yahaye umugisha kuzamo ushobora kuzanamo wenda Kiramani akaza nk'umupapa ariko nka Semuhungu ukeka mu buryo bwa entertainment nawe yazamo nk'umugore nk'umugore agakenyera umukenyero se akabambura mu majene mama niko cyangwa mu bakobwa ariko nka Semuhungu ubundi ibintu by'imikino sibyo imikino cyangwa umupira ni ibintu bishyushya mu bwonko umuntu sibyo yego ni ibintu bishyushya ubwonko bw'umuntu bigatuma n'umubiri w'ushyuha ni ibintu bya birashyitse baratsinze barafoniye nyine ibintu nk'ibyo bigize gutyo nyine ibintu by'akavangavange muki mu bwonko yego rero utazanye uriya muntu nawe uvangavanze mu bwonko utamenye ngo ni ibiki byo wabatekereza ntiwazana umuntu akakiramani yaje ngo sha wowe ntabwo ashobora gufana uriya ntabwo wamuzana ariko Semuhungu igitego gishobora kujyamo agafata akadoba jihadi agafata agasonga agahagurutsa sitade agahagurutsa sitade na DJ Sonny ashobora gushyiramo ntuze za ngoma ze hanyuma agasunda akagira DJ Sonny we nta kibazo sibyo nta kibazo mufiteho ariko ndibaza dufite aba influencer benshi even na jihadi nayo nta kibazo barabo ni abagore kandi abagore nyine bakora ibintu bimeze nk'iby'abagore sibyo mumbaye ntabwo muse ko muri abagore ariko ntuze Semuhungu ni umugore sibyo ariko wenda jihadi ntituramenya neza ahubwo cyo koza ku kantu karansinze kuko buriya abagore ahantu haba kuko barashyuha sibyo barashyuha noneho fata ubugabo nani fata imico y'umugabo sibyo uyongeyeho iya kigore yego ni ibisazi bisa nkaho hari bombe igiye guturika nyuma aho yego rero iyo ufashe nk'ubu ntuza kandi buri umugabo wigize umukobwa noneho ibisazi biba byinshi kurusha yego niyo mpamvu wenda nkeka ko yabazanye kugira ngo n'umuntu uzumva ko bazaza na ba Brian na bande bumva ko bazaza baze bagura utwo dutike yego yego nge nkeka ko ariyo mpamvu yashoyemo yego yaratsinzwe ariko arabazana kugira ngo haze abantu bakute stade numva hari n'abantu benshi sibyo yego ndakumva cyane okay nyuma yaho rero ibi byose bibaye urabona nyuma yaho Kensi nyine urabona yatsinzwe wumvishe ka ka video kiwe byavuze kuri Sabe ni rya atavuga areke gutsindwa koko oya ejo bwo ndavuga kuri Sabe ngo nagiye akino ne hibaze ikipe itsindwa na leyo ngo nagiye kubona mbona umuntu agiye ameze nka Spider-Man warabyumvise tuve mu by'imipira burangiye narwo mba mbizi cyane nanjye nago bura mbizi cyane ariko amakuru avo yo ndayamenye ariko bira biba byabaye byo ni ibintu babigayitse nabonye Semuhungu abantu benshi bari bamushagaye bari ariko narwo bigayitse yo nagaye na proud birangiye na n'ikintu bintwaye kwanza niba ari umufakazi akaba byemera se muramubaza wende birana n'ikintu ngiye bintwaye ku giti cyanjye ahubwo akwiriye no kubika akabikora cyane kuko buri umuntu wese icyakora icyakunda agomba kukimurekera icyakonde naho agomba kugikorera oya nina akunda naho agomba kugikora bino bintu se Muhungu yiharaje hari n'akandi ka video gaheruka gutambuka sinzi wakabonye ari mu kabari ari kumansura akazamuka ku gitaka manuka
niyo mpamvu nabwiye abantu mugendana na muzancungiye niba gifite ibyangombwa bimwemera kuba ari umugabo ashaka ko yarabibagishije abantu mushake mugende mumfashe mugende mumfashe mundebere hanyuma muzam kuko birabintu mugende mumfashe kurebe ni birabintu ntuze se muhunga sigakora ni wabikora ugifite ikikuranga nkuru nkaho uri umugabo abantu ni bagende bagufashe gushaka igitsina cya se muhungu bakizana Oyarate mugende mundebere mugende mundebere hanyuma mumpa makuru nta kindi kuko nta muntu ufite ubwenge buzima ufite ubwenge bwa kigabo wakora birabe so reka twiganire rero ku musozo w'ikiganiro cyacu kugira ngo n'abantu bari badukurikiranye nabo bakomeze ariko narasoza ntacyo nshaka kubwira Clara Clara se nono uramuzanye ute nono Clara nagabanya amahane n'amarere byakinze gute kandi oya Clara nareke kuguma nkaho ari gusa kwihorera kuri Sabe yego yumve ko ari kubikorera umugabo atari kubikorera umugore abagabo bafite ubwenge bagira ubwenge bwinshi kuturusha yego umugabo ashobora kuvuga ikintu tugaceceka sibyo ariko twikura ngo nta rutuguru kura ngo rusumbize ijosi yego umugabo ahora ari umutware umugore ahora ari umugore niyo mpamvu ahantu agomba kugeza twahawe ijambo nibyo ariko tumenye ko turi n'abagore urakoze cyane rero reka nibutse ahantu gukora subscribe kuri Yuki TV kugira ngo bigende neza cyane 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 sawa urakoze urakoze cyane.